Nshuti bakunzi b'Umukiza Gospel, mwaramutse. Ndabaramukije cyane, Imana ibahe umugisha aho muri mu mpande enye z'isi. Haleluya, Kristu Yesu ashimwe. Muri iki gitondo rero tugiye kuganira ku magambo y'Imana. Haleluya. Uwiteka yandikishije ijambo rye kugira ngo rituyobore mu kuri kose. Imana ishimwe. Abantu benshi bakeneye ijambo ry'Imana, nicyo gituma nanjye Imana yampamagariye kugira ngo, haleluya, tujye tuganira ku magambo y'Imana, adusubizemo imbaraga kandi atuyobore inzira yo gukiranuka. Reka dusome ijambo ry'Imana muri iki gitondo, kandi iri jambo ry'Imana riguhindure, iri jambo ry'Imana rikubere umuyobozi, iri jambo ry'Imana rigira icyo rikora. Haleluya, risubize imbaraga mu buzima bwawe n'ubugingo bwawe buhembuke mu izina rya Yesu. Turasoma ijambo riri muri Zaburi ya 84, turasoma ku murongo waho wa 12. Haranditse ngo: kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo ikingira, Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro. Ntuzagira ikintu cyiza, ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Haleluya. Nshuti mwene data, Imana iguhe umugisha. Uwiteka ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Haleluya, Imana ishimwe. Haleluya. Muri iki gitondo, haleluya, Imana impamagariye kukubwira ngo Uwiteka nugenda utunganye ntazagira ikintu akwima. Uwiteka nugenda utunganye ntazagira ikintu akwima. Reka nkubwire, urareba impande n'impande ukabona hari ibyo wabuze, ukareba impande n'impande ukabona hari ibyo utazageraho, urareba impande n'impande ukabona birakugoye. Ariko reka nkubwire, Uwiteka ntazagira ikintu yima abagenda batunganye. Haleluya. Kugenda utunganye, haleluya, kugenda utunganye. Dawidi niwe wavuze ngo, haleluya, nari umusore none ndashaje, ntabwo nigeze mbona umukiranutsi arekwa cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Haleluya. Birashoboka yuko wakwicwa n'inzara, birashoboka yuko inzara rwose yakurya, ariko mwene data reka nkubwire, niba ukiranukira Imana ntuzabura icyo urya. Haleluya, ntuzabura icyo urya. Imana ishimwe. Birashoboka yuko rwose ibyo kurya byabura, ariko icyo ngicyo gishobora kuba ari ikigeragezo Imana iguhaye ngo irebe ukwihangana kwawe, ngo irebe uko uyikunda uko kungana, ngo irebe umunzani wawe. Haleluya, Imana ishimwe. Nanjye ibi byigeze kumbaho, haleluya, byigeze kumbaho, ariko Imana iranyigaragariza. Nanjye nzara yigeze kundya umunsi wa mbere, ntegereje Imana, nzi yuko rwose Imana iri bumpe icyo kurya, kandi icyo gihe nta kazi nari mfite, nari umushomeri, ubuzima bwari bumeze nabi, aho najyaga gusaba akazi hose nasangaga amarembo afunze, ariko buriya Uwiteka yafunze nta muntu n'umwe wakingura, ariko kandi yagukinguriye. Haleluya, byose birakumvira, byose bigenda neza. Imana ishimwe. Nuko icyo gihe inzara irandya, umunsi wa mbere mbona urashize, Uwiteka ntacyo arakora, ariko nari nzi yuko Uwiteka atandeka ngo nicwe n'inzara. Haleluya. Umunsi wa kabiri mbona urashize, ariko mbona n'umunsi wa gatatu urashize, ntacyo kurya ndabona, ariko ku munsi wa kane, haleluya, Uwiteka ampereza amafaranga 2000. Haleluya, ndagenda nguramo icyo kurya. Icyo cyo kurya nakiriye kuwa kane, kuwa gatanu no kuwa gatandatu, ngire ngo no ku cyumweru kiba kirashize. Haleluya, ndongera nsubira muri bwa butayu, na iminsi 3 yongeye gushira, Uwiteka anyohereza amafaranga 2000 nanone arayampa. Haleluya. Ariko Uwiteka, haleluya, reka nkubwire, Imana ishimwe, igihe cyari kigeze kugira ngo ancire inzira. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka nkubwire, ibyo ngibyo uri gucamo, Ihangane erega. Haleluya! Ijambo ry'Imana riravuga ngo mujye mureka no kwihangana gukora imirimo yako. Imana ishimwe. Erega ntabwo wagera mu ijuru utazi kwihangana, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Mwene data, reka nkubwire, niba udafite imbaraga zo kwiringira, niba udafite imbaraga zo kwihangana, reka nkubwire, ntawe uzahurira n'ubwami bw'ijuru. Haleluya! Ariko haleluya, ese kwihangana nicyo kintu cya mbere kinanije abantu. Umuntu arashaka ngo akire uyu munsi, niba uyu munsi, mbese ejo azarare akize. Umuntu arashaka niba ahawe isezerano ngo rirare risohoye, cyangwa se ejo rizasohore. Reka nkubwize ukuri, reka nkubwire, haleluya, isezerano naryo ubwaryo riragerageza. Ariko ijambo ry'Imana ryo rikavuga ngo reka bava mu isezerano nta mpamvu, ngo nibo bazakorwa n'isoni. Haleluya! Ngo ariko abiringira Uwiteka bo bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nubwo byaba bitarasohora, ariko biringira Uwiteka, bakomeza kumwomaho, bakomeza kumufata, bakamugundira. Haleluya! Naho baba babuze ibyo batekereza, ariko Uwiteka akomeza kubabera ingabo, akomeza kubakingira. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Haleluya! Uwiteka niwe zuba ryacu, kandi niwe ngabo idukingira. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo Uwiteka ntabwo azigera yima revido stance komfamu abakiranutsi byiza. Uwiteka nashimwe. Erega ibyo yibwira kutugirira si ibibi, ahubwo ni ibyiza gusa. Imana iguha umugisha, mwene data. Haleluya! Aya magambo rero, aya magambo ni meza. Haleluya! Ngo ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Uwiteka ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Rero reka nkubwire, buriya umwana w'umuntu aragoye cyane. Hari igihe ikintu wita cyiza ari ikibi ku Mana, kandi ikintu wita kibi kikaba cyaba cyiza ku Mana. Reka nkubwire, ariko Uwiteka ntazakwemerera kuguha ikibi, kuko ikibi cyakurimbura. Kandi Uwiteka aragushaka kugira ngo aguhe ubugingo buhoraho, aragushaka kugira ngo akugirire neza. Nicyo gituma biriya usaba byose, Uwiteka azaguhitiramo icyiza akiguhe. Haleluya! Kuko atazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Imana iguhe umugisha. Uyu mwanya rero nagira ngo nkwibutse ngo Uwiteka ni Imana yawe, Uwiteka ni agakiza kawe. Ni ukuri, niba wari ufite umugambi wo kumureka, niba wari ufite umugambi wo kumuvaho, reka nkubwire, numuvaho urahura n'ibyago, numuvaho urahura n'amakuba, numuvaho ntuzagira amahoro, kuko ari we mahoro. Imana ikugirire neza. Reka nkubwize ukuri, hari abamuvuyeho, ubwiza bw'Imana bubavaho, ubu ngubu babaye za mayibobo, ubu ngubu ibyo batinyaga barabikoze, hanyuma baragenda bahinduka akahebwe. Ariko uyu munsi wa none Uwiteka arakubwira ngo garukira aho ngaho. Haleluya! Ibyo yavuganye nawe azabikora, no kubikora azabikora. Gusa wowe ihangane, urwane kigabo. Haleluya! Yesu ari hafi yawe, Yesu ni umukiza wawe, Yesu ni imbaraga zawe. Ntumutererane. Kereka abava mu isezerano nta mpamvu, nibo bazakorwa n'isoni. Ariko wowe icyo Uwiteka yavuganye nawe azagikora, kuko ntacyo yima cyiza abagenda batunganye. Imana iguha umugisha, mwene data twari turi kumwe muri aka kanya. Uwiteka nta kintu cyiza azima abagenda batunganye. Haleluya! Izerere mw'iri jambo. Haleluya! Ibyo bya bindi byose utegereje ku Mana, izerere mw'iri jambo. Wowe tungana, tunganira Imana ubudasiba, uhore uyisenga kandi uyubahe. Haleluya! Ndetse n'abakubona bose bahere ko bahimbaza Data wo mu ijuru. Uwiteka azakugenderera, Uwiteka azabana nawe, Uwiteka azaza ahira imirimo y'amaboko yawe. Kandi Uwiteka, haleluya, azakubera ingabo. Uri mwiza Yesu, haleluya. Muri aka kanya tugiye gusenga, dusengera umuntu twari turi kumwe muri aka kanya, haleluya, dufatanya gusangira rino jambo ry'Imana. Ku Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ariko abagenda batunganye, Uwiteka nta cyiza na kimwe azabima. Reka dufatanye gusenga Imana muri iki gitondo, haleluya. Uwiteka Mana ishobora byose, uri mwiza, ndagushimiye cyane, uruwe ruratunganye. Gushimiye ineza yawe, gushimiye yuko nta kintu cyiza uzima abagenda batunganye. None Nyakubahwa Imana, aba bantu twari turi kumwe, Mwami wanjye, twumva ijambo ry'Imana, ndabasengeye. Uwiteka Mana, ntuzagire ikintu cyiza ubima, kandi uhereye none aha ngaha ubaha imbaraga zo kugenda batunganye. Kandi ikindi, Mwami wanjye Yesu Kirisito, ubakure mu gitabo cy'abarimbuka, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, ubabere Imana nabo bakubera abana. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kirisito wera, amena. Bye.